Amaze kuba yajuririrwa agataha. Utekereza ko bino bibazo byose umuntu witwa Hunter ari gukora byo kuba yazana Vumilia mu buzima bwa Isabella ndetse na Nkuranga, kandi bazi ibibazo byose yagiye abateza umunsi ku munsi, utekereza ko bizamugwa amahoro? Guys, twese turabizi ko Isabella ari umugore mubi cyane, ari umugore w'umugome bya danger, ku buryo noneho Hunter bino byari kwigira umunsi umwe bizamuvamo. Ese wowe uratekereza ko umunsi Nkuranga nawe yanze kuba yamubikira rino banga amaze kuba yamubitsa, nawe akaba yashyira ukuri hanze karyamana na Michel, utekereza ko bizamugwa amahoro? Ese ubona bino bikorwa byose bikomeje kuba byaba, ubona umuntu uzabicika amahoro ari uwuhe? Guys, nkwaye ikaze. Niba bwa mbere wisanze hano kuri Venke Empire, turagusaba kugira ngo ube wadutera inkunga ko bakanda kuri buto ya subscribe, byajyana mu biganiro byose bari gutegurwa umunsi ku munsi kuri filime yacu My Daughter. Niba ari bwa mbere usanze hano kuri Venke Empire, turagusaba kugira ngo utange ibitekerezo, tubwire nawe ukuntu uri kwimva kuri filime yacu My Daughter. Ese Vumilia ndetse na Hunter urukundo rwabo ruzakunda? Vumilia na Hunter bashaka kuba babana, utekereza ko urugo rwabo ruzakomera mu gihe Isabella yaba yarekuwe? Guys, twese turabizi ko ari ibibazo bikomeye cyane. Twese turabizi ko Hunter ndetse na Vumilia urukundo rwabo rutapfa kuba rwakunda. Isabella turabizi uburyo yahanganiyemo uyu mwana. Isabella turabizi ko intambara yagiye ateza umunsi ku munsi ahanganira uyu mwana wa Vumilia ni intambara ikomeye cyane. Rero kumva amakuru, akumva ko murumuna w'umugabo we Hunter ari we papa w'umwana wa Vumilia, ni ikibazo gikomeye cyane buri muntu wese yibaza, akumva akababaro Isabella byamutera, akumva n'umujinya Isabella byamutera, kuba yaramaze izi minsi zose ari guharahaza Vumilia, yiyitirira uyu mwana wa Vumilia, akaza kumva ko none uyu mwana we yiyitiriye umunsi ku munsi ari uwa murumuna w'umugabo we, byahita bifata urundi rwego. Ese Michel utekereza we ko azatsinda iyi ntambara yo kuba yaca inyuma Isabella bikazamugwa amahoro? Utekereza ko Michel bino bintu byose akomeza kuba yijandikamo, ibikorwa bibi byose akomeza kuba yakora, ubugambanyi bwose akomeza kuba yakorera inshuti ye magara Isabella, tuzi urukundo bakundana, tuzi ko amafuti yose bakoranaga bose babipanganaga, tukaba turi kubona ari kumuca inyuma, uratekereza ko umunsi amaze kuba yabimenya noneho bizacura iki? Guys, wowe ukurikirana filime yacu My Daughter, ukaba wageze hano kuri Vinke Empire, aho wageze ni mu rugo. Ese uratekereza ko bizarangira ute ibya filime yacu My Daughter, ibya Nkuranga ndetse na Isabella, cyangwa se ibya Nkuranga ndetse na Michel? Utekereza ko bizarangira ute? Ibibazo byo bikomeje kuba byaba ibibazo, ariko ntabwo tuzi ahantu iyi ntambara izahagararira. Kuba Michel yifata akaba yasigarana Nkuranga kandi tuzi ko Isabella afunzwe ni ikibazo gikomeye cyane. Kandi kugira ngo Michel nawe bino bibazo byose akomeje kuba yiteza azabicike, kuba twabona ko ari ibibazo bizamugezayo, kandi ni ibibazo bizamukomerana cyane cyane mu gihe Isabella amaze kuba yakira ukuri ko Michel yasigaye ku rugo mu gihe yari afunzwe. Ese ari wowe wese mwanya wa Isabella, ukaza kumva amakuru y'inshuti yawe magara wizeraga, wumva ko atakuhemukira n'umunsi n'umwe, ukaza kumva ko ari we wasigaranye n'umugabo wawe, wakora iki? Ibitekerezo ni ibyawe. Turagira ngo tube tubwire nawe ukuntu uri kwibuka filime yacu My Daughter. Ese ari wowe ukisanga umwana warwaniriye umunsi ku munsi wiyitirira, umwana warwaniriye umunsi ku munsi umugira uwawe, ugasanga ahubwo uwo mwana wagize uwawe ni uwa murumuna w'umugabo wawe, wakora iki? Ese uratekereza kuba Nkuranga nawe ataramenya ko uyu mwana wa Vumilia ari uwa Hunter, utekereza wowe umunsi yabimenyeje Hunter azamukizwa n'iki? Kuba Hunter atabwiza Nkuranga ukuri ngo abe yamubwira hakiri kare, utekereza atari byo biri gukomeza kuba bizateza ibibazo ahubwo bikomeye cyane? Ese ubona iyi situation izakira gute, kuba bino bibazo byose bikomeje kuba byaba, ndetse tukaba turi kubona bino bibazo byose bikomeje kuba byaba kuri filime yacu My Daughter, bikomeje kuba byaba intambara ikomeye cyane mu gihe Vumilia? Hunter yifuza kuba yabana nawe ubuzima bwe bwose, kandi tukaba tubona ko na Vumilia amaze kuba yakunda Hunter ku rwego rwo hejuru. Ese utekereza ko bizarangira ute? Ese ababyeyi ba Hunter nibamara kuba bumva amakuru ko umuntu waharahaje mu Nkuranga, umuntu wafungishije Isabella, akumva ko ariho Hunter ashaka kuba yabana nawe, bo bazabyakira ute? Ese bamurenganya? Ese kuba Hunter agiye gukurikiza ibyiyumviro bye, akaba agiye kubana n'umuntu wakunda, ni ikosa agiye kuba yakora? Guys, wowe niba ukurikirana filime yacu My Daughter umunsi ku munsi, ukaba wageze hano kuri Vink Empire, hano wageze ni mu rugo. Turagusaba kugira ngo ube wadutera inkunga ko wakanda kuri buto ya subscribe, yajyana ibiganiro byose biba gutegurwa umunsi ku munsi kuri filime yacu My Daughter. Kandi turagusaba kugira ngo ntugende utabanje wakanda kuri buto ya subscribe byonyine bibagije kugira ngo winjire mu muryango wageze filime yacu My Daughter. Rero niba wageze hano kuri Vink Empire, hano wageze ni mu rugo. Ntabatindiye, kongere duhurire ku yindi episode ikurikira filime yacu My Daughter. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri Vink Empire.